Kochi mu tahanye ubusa bw'amanota kuri uno munsi ni umukino wasoje tubone twa de rest irimo irasatira cyane izamu rya Lyon Sport ku bwanyu byavuyemo no muri uno mukino mwabyakiriye gute ya icyambere nshimishwe nuko ibyo nabwiye abakinnyi babikoze iyo baza kubona ibyo bakoreye dushoboka ko twari we dufite natwe bibiri kimwe ariko niko umupira ugenda iyo ubonye okazio ntuyihabwe ukabona penalty ntuyihabwe ukabona rouge ku munota nibura wa mu gice cya mbere niba gardien ari muri surface agakora kuri ballon ni jaune avec penalty niba ari inyuma ya surface ni rouge ntago ari jaune ariko iyo utanze avantage ugatanga jaune ni ukuvuga ngo hari uri guha avantage kandi nibo uje gucura ubanza urararama niba ubonye penalty ubonye mu minota muri inyongera iyo bayiduha natwe twarube twayibonye niba hariyo kamoso bamufashe umudefensi aramufata twarube dufite nibura ibitego bibiri kimwe ariko icyo nshima ni uko abakinnyi banjye ibyo nabasabye babashe kugenda babikora nabonye match niba naratangiye match no kugera ku izamu bigora bikageraho mbona bibiri bitatu bine kimwe nkaba ngezeho Rayon Sport nyibonamo ama okazio anatanu yakabaye avamo ibitego hari kinshi misha ko turi kugenda nibura tuzamukaho gatoya hari nibi tubonye mu minota ya nyuma mutumvikana n'umusifuzi wa kane namubwiraga iki Nuza gucunga ukareba Mico yinjiye haza kuzamo niba nibuka neza Yusef haza kuzamo uyu bitani bari kazungu haza kuzamo mujyanama Ramplaso mazikorwa zibaresha ariko mu buryo butatu iyo rero zikozwe mu buryo bune ni ukuvuga ngo icyo gihe warengeje Ramplaso mazakabaye zikorwa icyo nago cyari cyanje nago icyo ari cyanje jewe nshinzwe gutoza ngatoza abakinnyi ubu ndagenda mberekeje amakosa twakoze kugira ngo match ya gasogi ingoma nitugira amahirwe nabwo bikatugendekera neza ibyo dukoreye tukabihabwa turebe ko twabona amanota atatu murakoze nawe